Aka kanya ubu amaso yose yerekeje mu gihugu cya Uganda, kandi nta yindi nkuru iri kuvugwa cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari nk'amatora yo muri Uganda. Iyi ni inkuru ikomeye, atari ukubera gusa ko ubusanzwe amatora y'umukuru w'igihugu ari ikintu gikomeye, ahubwo ni no kubera ibiri kuvugwa muri aya matora. Ni amatora mbere y'uko atangira hari ubwoba bukomeye ko hari abashobora kuyagwamo, ukurikije n'imvugo z'abanyapolitiki. Nka Robert Kyagulanyi wamamaye nka Bobi Wine, akibona ko interineti ikuweho hose mu gihugu, yavuze ko impamvu nta yindi ari ukugira ngo ubutegetsi bw'igitugu bw'iyo amatora kandi bukora ubugome bwose bushoboka bitagiye ku karubanda. Bobi Wine yahise anasaba abayoboke be ko niharamuka habaye akantu na kamwe batishimira, bahita biroha mu mihanda bakigaragambya bidasabye ko bategereza guhabwa amabwiriza. Wumvishe amagambo ya Bobi Wine na Museveni, wakumva ko ibyo Wine yasabye abayoboke be gukora bisa no kubashishikariza gusoma impyisi. Perezida Museveni usanzwe unayobora igihugu we yavuze ko umugambi wa Bobi Wine n'abandi banyamahanga b'amashitani bamushyigikiye bafite ari uwo guteza akaduruvayo mu gihugu, avuga ko uri bubigerageze wese ari buhindurwe umuyonga. Ni igiki cyihishe inyuma yo gukuraho interinete mbere no mu matora ya Uganda? Kuki ubundi bikorwa henshi? Hamwe muri ho ni muri Tanzania, ndetse n'amatora yawo aherutse kugwamo benshi. Ibintu muri Uganda biri burangire bite? Ubushakashatsi buvuga ko ari uri bwegukane intebe isumba izindi muri iki gihugu. Abiyamamaza ni bande? Ibyo bibazo byose tugiye kubisubiza muri iki kiganiro. Njye nitwa Mupenda Joel, iyi ni X Trend TV. Abanya-Uganda bazindukiye mu matora rusange arimo aya perezida n'ay'abagize inteko ishinga amategeko kuri uyu wa kane tariki 15 Mutarama umwaka wa 2026. Abagera kuri miliyoni 21 nibo bemerewe gutora, aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni watangiye kuyobora Uganda mu mwaka wa 1986 agiye guhatana n'abandi bakandida barindwi barimo Robert Kyagulanyi ariko wamamaye cyane nka Bobi Wine, ari nawe uza ku mwanya wa kabiri mu bagaragarijwe igikundiro mu bihe byo kwiyamamaza. Mbere y'uko twinjira mu makuru ari kuvugwa muri aya matora ya Uganda yo mu mwaka wa 2026, mureke tubanze twibukiranye icyo Uganda ari cyo. Uganda cyo kimwe n'u Rwanda byose ni ibihugu bidakora ku nyanja, landlocked countries, ariko nanone ni igihugu cy'ubwiza karemano biherekejwe n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ni igihugu kiri mu karere k'ibiyaga bigari, aho gihana imbibi n'ibindi bihugu ari byo Kenya, Sudani y'Epfo, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda na Tanzania. Buriya Uganda ni n'iwabo w'ikiyaga kinini muri Afurika aricyo Lake Victoria. Iyi lake iri ku buso bwa kilometero kare 68,800, ariko nanone Uganda igisangiye na Kenya wongeyeho na Tanzania. Uganda ibituwe n'abaturage basaga miliyoni 45, bakaba babarirwa mu moko 50. Uganda ni u Rwanda inshuro icyenda, kuko ingana na kilometero kare 241,500, mu gihe u Rwanda rwo rufite ubuso bwa kilometero kare 26,300 gusa. Iki gihugu kingana uku hamwe n'umurwa mukuru wacyo wamamaye Kampala nicyo abakandida umunani bose bari guhatanira kuyobora. Abo ni Yoweri Kaguta Museveni wo mu ishyaka riri ku butegetsi National Resistance Movement. Hari kandi Robert Kyagulanyi Ssentamu bakunze kwita Bobi Wine, urusha abandi amashagaga mu bahanganye na Museveni, akaba ari uwo muri National Unity Platform. Haza kandi Nathan Mandala Mafabi wo muri Forum for Democratic Change, FDC. Uwa kane ni Mugisha Gregory Muntu Oyella wa Alliance for National Transformation, ANT. Haza kandi Robert Kasibante wo muri National Peasant Party, NPP. Hari Joseph Mabilizi wa Conservative Party, CP. Hari kandi Mubaraka Munyangwa Selunga wa Common Man's Party, CMP. Uwa munani ni Bulira Kabinga wo muri Revolutionary People's Party, RPP. Uganda y'ubukungu bushingiye ku buhinzi, ibituma usanga yohereza hanze ikawa, ikagira ubukerarugendo, ibikomoka kuri peteroli n'itumanaho. Ninde uri butangazwe nk'uwatsinze amatora yo kuyiyobora? Hari bumwe mu bushakashatsi bwamaze gukorwa turi bubagezeho mu kanya. Gusa abahanganye cyane basa n'ababurijemo abandi bakandida ni Perezida Museveni w'imyaka 81, kuko yavutse tariki 15 y'ukwezi kwa cyenda umwaka wa 1944, avukira Ntungamo muri Uganda. Inkuru zivuga ko Museveni avuka yavukiye mu muryango wifite wo mu bwoko bw'Abanyankole. Ise yitwaga Amos Kaguta, akaba umwarimu, naho nyina akitwa Esther Kokundeka wari mutima w'urugo. Museveni avuka yasanze Uganda ikolonizwa n'Abongereza, bituma akura yigishwa umuco gakondo, ndetse akajya no mu mashuri yazanywe n'abazungu. Ibyo byose byatumye agira imitekerereze yagutse. Ni umugabo wize muri Mbarara High School nyuma y'uko arangije amashuri abanza, ndetse nyuma ajya muri Kaminuza ya Dar es Salaam yafatwaga nk'igicumbi cyo kurwanya ubukolone ndetse no kwimika impinduramatwara, aho yize ibijyanye n'amasomo ya politike, ubukungu n'imibanire y'abantu. Museveni uwo bahanganye cyane ni Bobi Wine, wari ufite imyaka 4 igihe yajyaga ku butegetsi bwa mbere. Nibyo kuko Bobi Wine yavutse tariki 12 y'ukwezi kwa kabiri umwaka w'1982, mu gihe Museveni yagiye ku butegetsi mu mwaka w'1986, ubwo nawe yari afite imyaka 41, yari akiri muto. Bobi Wine ni umunyamuziki wavuyemo umunyapolitike, ndetse we yavukiye ahitwa Nkozi, ni mu karere ka Mpigi rwagati muri Uganda. Wine avuka yavukiye mu muryango ukennye kandi utuye mu kajagari. Ise ni Sentamu Musoke, yacuruzaga uduconco akaba n'umubaji. Nyina Gertrude Namaganda yari mutima w'urugo. Yavutse ku ngoma ya Milton Obote, ubwo Uganda yari ifite ibibazo by'umutekano muke berekejwe n'ibibazo by'ubukungu. Gukurira ahitwa Kiboga, ubundi akimukira mu kajagari ka Kampala, byatumye yinjira mu muziki ndetse aba n'impirimbanyi, agera n'ubwo yita Ghetto President. Mu gihe umunsi w'amatora wamaze kugera, ubushakashatsi n'ibarura rya mbere y'amatora bigaragaza ko amatora ari buze gutsindwa na Perezida Museveni ku majwi ari hejuru ya 64%. Abasesenguzi bavuga ko badafite aho babogamiye bagaragaza ko Museveni ari ku muteguro kandi asa n'ugenzura byose. Kuri we byose biri ku murongo kandi mu buryo bwe. Bobi Wine nubwo nawe afite abamushyigikiye biganjemo urubyiruko, biragaragara ko biri buze ngo kuba iby'ubusa. Byitezwe ko nyuma y'uko hatangajwe ibyavuye mu matora, Bobi Wine atari buze kubyakira no kubyemera, akaza kwemeza ko habaye kwiba amatora. Ese abayoboke b'uyu mugabo bari bumwumvire maze baze kwigabiza imihanda bigaragambye? Ibyo babikoze cyaba ari ikintu gikomeye kandi kinyuranyije n'amategeko y'ubutegetsi bwa Uganda. Ni ikintu cyateza impfu nta gushidikanya, nk'uko biherutse kugenda mu gihugu cya Tanzania. Icyakora ibi nibiramuka binabaye, amashusho yabyo yakwira cyane ari uko interineti yasubiyeho. Twakwibaza ngo kuki interineti yakuweho muri Uganda mbere y'amatora ndetse no ku munsi nyirizina w'amatora, cyangwa se kuki bikorwa n'ahandi hamwe na hamwe mu bihugu? Gukuraho interineti ni amayeri akoreshwa muri bimwe mu bihugu kubera impamvu za politiki n'umutekano, aho kuba ibibazo bya tekinike. Ibi bikorwa ngo hakumirwe gutegura no gukora imyigaragambyo. Ubusanzwe imbuga nka WhatsApp, Facebook, Telegram cyangwa se Twitter birazwi ko bikoreshwa cyane mu gutegura imyigaragambyo. Gukura interineti rero bifasha ubutegetsi cyane mu gihe bwamenye ko abatavuga rumwe nabwo bari gutegura imyigaragambyo mbere, mu gihe cy'amatora cyangwa se nyuma yaho. Hari n'izindi mpamvu zibitera, harimo gushaka kugenzura amakuru, kugabanya kwiba amajwi cyangwa amakuru y'ibihuha, imvugo z'urwango n'ibindi. Gukuraho interineti kandi bishobora gukorwa hagambiriwe ko imiryango itegamiye kuri leta, abanyamakuru, indorerezi zigenga, bose babura uko bakurikirana neza uko amatora ari kugenda. Gukuraho interineti kandi ni igikorwa cyo gukanga no gushyiraho igitutu abo mutavuga rumwe. Iyo bikozwe ubwoba burabica, bakumva bari mu kato. Iki gikorwa ariko nacyo giteza igihombo muri tekinike no mu bukungu muri rusange. Imirimo itandukanye, urugero nk'iya banki n'ahandi, irapfapfana. Gusa ushaka ubutegetsi akora byose, birimo no gutanga igitambo ku bukungu bibaye ngombwa, ariko agakomeza kugumana ubutegetsi mu biganza bye. Ni umunsi w'amatora muri Uganda. Papa Muhoza arashaka indi manda y'imyaka 5 izamugeza mu mwaka w'2031, aho azaba afite imyaka 86. Bobi Wine nawe uyu mwanya arawushaka, nubwo Jenerali Muhoza, umugaba mukuru w'ingabo za Uganda akaba n'umuhungu wa Perezida Museveni, rimwe yavuze ko nta na rimwe Bobi Wine wawe akunda kwita ka Bobi azigera ayobora Uganda. Jenerali Muhoza avuga kenshi ko ariwe uzasimbura se kuri uyu mwanya usumba indi muri Uganda. Gusa mwibuke ko mbere y'amatora yaba Museveni na Bobi Wine bavuze amagambo akomeye. Nka Bobi Wine yagize ati: "Mwese mwese muri Uganda mwabashije gukwepa igikorwa cya leta y'abanyacyaha cyo gukuraho interinete, mwabaye abahatari cyane. Mwohereze ubutumwa mubwire n'abandi uko babigenza. Bakuyeho interinete ngo bibe amatora kandi bahishe ibikorwa bibi byabo. Byose muze kubifata amashusho mubyereke isi." Ayo ni amagambo ya Bobi Wine akangurira abayoboke gukoresha uburyo bwa VPN ngo babashe gukoresha imbuga nkoranyambaga. Byari na mbere yo kwita abategetsi ba Uganda ibigwari. Icyakora Museveni nawe yaciye umurongo utukura mu kanya mbere y'amatora, yagize ati: "Mugende mutore, amatora araza kuba atekanye, inzego z'umutekano ziriteguye, ugerageza guhungabanya ituze araza kugirwa umuyonga." Museveni yasezeranyije Abaganda amahoro, umutekano ndetse n'iterambere, ngo ibyo kandi kumutora. Nibyo bari bube batoye. Turakomeza gukurikirana iyi nkuru.